Nkora ibintu nk'ibi ngibi, man. Nkora ibi ngibi, man. Babu, ni ukuri kw'Imana, uravanwa hano. Ndakura we, ndakura, ndakura. Bobo, Bobo. Ndakura we, Wambabariye. ndakura. Bobo, basi wirwana, ndakwinginze. Babarira, babarira, ndakura. Bobo. Babarira. Basi reka Ndakura. tubiganire. Bro, sibyo, reka izina tubiganire. ry'Imana, hagati ya Ntabwo twaryama. Ziba! Chérie, mbabarire, ndakwinginze, nyemera uraryama na Gazina. Baby, how are you? I'm good. Umeze neza? Amahoro? Ubwabwo umeze ute? Byagenze neza? Kuri phone yabisabye. Oya, so ni byiza. Kuri phone yabisabye. Ndetse njye na Bobo n'ibyo avugutira. Ziba. Mbwira abantu. Ubwiza. Ari na Bobo wenyine. Bobo, ubwo ntabwo yantera isoni ko n'undi njye nawe turakundana. Nawe turakundana. Inzu irenze. Biri mu mirenze, bahora biri mu mirenze. Ese urumva bakubwiye ko ari indirimbo? Cyangwa nuko ari ibyo. Oya, ngeze kuri wa. Ntabwo nakubeshya. Hmm? Ntabwo nakubeshya. Irenze. Ibishu bidasanzwe. Ziba. Mbwira. Ni ukuri. Ko ntabwo isoni byitse. Ndazifite. Ntabwo byoroshye kabisa. Uri kwiyumva ute sohoka? Hmm? Uri kwiyumva ute? Nanjye ndumva nyine ari aho. Ni aho ni uko. Sure. Uri gutekereza iki? Hmm? Uri gutekereza iki? Ndi gutekereza ni uko n'ubutaha. Bibara by'ubutaha. Vuba aha ngaha ariko twongere tubonane. Sure. Ni ukuri. Byari sawa. Umeze nk'aho amagambo. None se aho hantu twahuriye tuhasubira ryari? Oya, se ni ngombwa. Ahubwo mva nkubwire, ndashaka ushaka akalocation keza. Akalocation kari keza. Twasohokeramo nyine. Tugiye kurya cyangwa tugiye bisanzwe? Kurya. Kurya? Yego. None ushaka kurya? No kurya. Cyane, nanjye nishimye, mbwira icyo ushaka none. Sure. Icyo ushaka. Ah, Icyo ushaka. Ese ubu ndashaka iki? Hmm? Ntabwo nabura icyo nshaka, ndaza kukubwira. Ni ibanga? Yego. Cyangwa wateze kamera? Oya, nazi ntabwo Wateze kamera, ugiye yarangira. kubivuga. Oya. Hmm. Nabwiye, ahubwo mva nkubwire, niteguye kumva iki? Mbwira icyo cyose. Sure. Mbwira, nta kibazo. Ah, Mbwira. Uzi icyo uvuga ndetse n'izasoni. Oya. Kuko ufite isoni nyinshi. Ntabwo ari Isoni nyinshi. nyinshi. Uza kuva kumbwira. Egera Ibintu byose urambwira. Ngwino wicare hano. Ndarushye ariko. Ndarushye, ukambwira. Ngo bivuge. Mbwira, nta kibazo. Sure. Urambaye. Mbwira. Ndabyera ngombwa ko ushaka. Bandi? Binarakaye. Kubera? Ndamusubiza ngo nkongorere. Ndambwira. Nshaka kugukorera umuti. Byariya byari ibintu byawe mpora mvuga, uba ufite isoni ariko hano yanjye ni umukobwa wundi twahuye navuze ati kabisa. Ugira isoni? Abandi mwahuye? Nta soni wapi, urareba isoni nyinshi cyane. Nta byatanze. Hmm? Nta byatanze. Wadanze birahari, ufite isoni za nyazo kabisa, no mu maso biragaragara, uruseka isuku. Ntabwo njya ndakara. Yego. Kubera iki? Ni kubera ko bikomeye. Ntabwo bibaho, nta muntu utarakara ubaho. Njyewe ntabwo njya ndakara. Kubera iki? Tureba, niyo narakaye nyuma ndi guseka, ntabwo umuntu ashobora kumenya narakaye cyangwa se natarakaye. Urasa. Wasanga warahuye n'ibyishimo birenze. Yego. Birenze ibyanjye, birenze ibyanjye, niyo mpamvu. Oya, nyine hari ukuntu umuntu ariko aba yitereye, udakunda kurakara nyine, ko njye niyo narakaye, ndarakara cyane. Hasi ako kantu ufite ku mazuru bakita ngo iki? Ari gakondo? Yego, ni umutako w'abakobwa. Gatuma uba cyarya bavuga cute. Hano yanjye twize amashuri make. Yego. Twize amashuri make, bavuga cute, gusa neza. Oya, utwibutsa abantu ariko twebwe biba byaranze. Bakita Bakita agapini. Agapini mu Kinyarwanda? Agapini mu Kinyarwanda wapi? Ntabwo. Gatabora, hano gatabora. Ni agapini. Agapini. Yewe, asa neza. Ikindi ni neza, byose ni sawa. Byose ni So sawa. Nguhinduke, urakoze merci. Muziki. Hmm? Muziki. Nta kintu ukoze? Yeah. Nta kintu ukoze? Muziki. Wasanga barateze kamera, reka dore kandi kubivuga. Ndetse waziduteze. Bobo. Turi wawe. Mbese yakwitega kamera kandi akenshi aba ari we uri hano? Ushobora kuba atakwizera, nta mugabo wundi w'iki gihe wizera umugore we. Ariko ntabwo yaniga kamera ko ntabwo tubana mu nzu, nza hano nje kumusura. Yego. Ndabikubwira nawe none, nanjye wanze kumbwira ibya mbere, kimwe kuri kimwe, kimwe kuri Ntabwo iyo kimwe. mico ari myiza cyane, ntabwo bikubereye. Birambereye. Yeah. Ndatekereza bagiye kujya dushe. Eh, ndabona amasaha ayisoje, wa mugani w'abana b'i Kigali. Bahise babanza ukine n'amazi. Cyangwa agiye gutaha. Yari yagenda yoga. Ntabwo amasaha yo gutaha yaragera. Shuwa shuwa, akembera yigendera cyangwa aze muri dushe? Nganza ujye koga. Muri duhure. Muhurire he? Sawa. Genda woge nawe. Telefone yanjye niwampamagara yitaba. Ntabwo nanayikora ahubwo. Okay, tumugire muri dushe. Ntabwo. Harimo ibikoresho byose mpari. Yeah. Hey. Ah, ndi kwambara utuntu tw'abandi bari mu rugo bazatwishyura. Azataye. Hari za dushe aha ngaha. Nse baby. Jazzy, ndirimo hano. Ndirimo hano. Reka njye nzi kumva atari byo nshaka kumva. Ninde muntu uri kuvamo hano? Ninde uri kumva kubyumva? Ninde muntu uri kumvamo hano? Ah, okay. Mu magambo make, uri kumwe nande mo hano? Ikintu nshaka kumva, uri kumwe nande mo hano? Bobo. Siriya. Buriya nagiye mu kazi, uzana umuntu mu nzu yanjye. Yaransabye ngo ajye muri douche. N'indi nyine. Just ibyo ukora kubyumva, ninde muntu uri kumwe nawe hano? Uri kundakaza, Just uri kundakaza pe. Seriously, murandakaza. Mubwira soke, mubwira soke, narajya kumukura muri douche yanjye, sinbyumvikana. Ararangije. Akazi kawe sawa. Sabu, reka nizere ko ibintu ndi kubona cyangwa se ndi gukeka atari byo. Bimeze gute se? Yansabye kujya koga. Sinshaka ko cyongera kuvuga. So bon, mbabarira umukozi ukuri, ariko mbabarira. Sobo, uri gukora iki mu cyumba cyanjye, muri douche yanjye, n'ahari Jazira ari mu buriri? Mbabarira. Ugiye koga? Ndi kubona. Ugiye koga byonyine? Ndi kubona ko uvuye koga. Eh. Kuva ryari uza hano n'ahari Jazira ari hano? Ugiye koga gusa, nta kintu. Chéri, yansabye. Ah, wowe nakubona ngiye kuvuga, wowe ntunzamurire kamere. Jazira, mbabarira. Bobo, ukunze koko, ukunze koko ibyo uri gukeka byawe. Sobo, ntabwo ndi umwana. Jazira, wambabariye ko nshaka gukomeza kuvuga? Wambabariye, nakubwiye ntundakaze. Sinshaka kurakara, sinshaka kurakara, Jazira. Oya, birakarira Jazira, ahubwo urakarira njyewe, nibyo ufite amakosa. Jazira mureke muveho ahubwo. Okay, ukoze iki ko mfite amakosa? Uri kogera muri douche yawe, ndetse nta n'amakosa nakoze. Kuva ryari uza mu nzu yanjye n'ahari? Ese chéri, si ibisanzwe? Jazira, wambabariye ko nshaka kurakara? Sibwo na Sobo si inshuti yanjye? Kuva ryari uza mu nzu yanjye n'ahari? Okay, basi najemo, ariko nari nayibuze. Okay, kuva ryari uza mu nzu yanjye, ukajya muri douche koga, Jazira ari mu mashuka? Simfite icyo nagusobanurira kabisa. Ibyo uri gukeka byose simbyitayeho. Kora icyo ushaka, icyo umutima wakubwira. Jazira, mwaryamanye? Sinisubiremo, Jazira, mwaryamanye? Simbisubiremo. Chéri, nta kintu. Jazira, mwaryamanye? Ni ukuri. Umusore Ntacyo. twaryamanye urabikora iki? Uri kumubwira nawe. Se waritse wowe? Ndabikora iki? Chéri, wareka. Sure? Ni sure. Uryamanye na Jazira? Ibyo ntabyo mvuze. Ndavuze urabikora iki? Kuki ushaka kungerageza, Jazira? Cyangwa ikiri kwikeka cyakunaniye. Se wowe waretse? Sobu. Chéri, nta kintu Ibintu cyabaye byose naganiriye kukubeshya, ni nawe, ukuri kw'Imana. Waje kubyapurikira ku mugore wanjye, sibyo? Uri kunyumva nabi. Ibyakunanira ni byinshi, ahubwo nibe wuketse. Ntacyo kunkoraho. Chéri, wahise gukeka ibintu bidahari. Jazi, man, nzi kurakara hejuru y'ibintu byose ndi kubona. Ntacyo nari kubona nyine, sibyo? Niba ukiri kubona, tugusobanurire basi ibikiri mu mucyo. Asi sobo, wowe waretse. Mbese ari kubwira nabi, yabimbajije byose asanze muri dushe. Okay, so ubwo ngo bimbwira byagenze gute kugira ngo wisange mu nzu yanjye, mu cyumba cyanjye, muri dushe yanjye, Desire aryamye mu mashuka? Nisi kuba ndyamye ni Shut up! Nanjye reka mubwize ukuri. Mu kanya umaze kuvuga ngo twaraganiriye, ibyo twaganiriye byose urabizi. Uri kunyumva neza? Tumaze kuganira warambwiye ngo umugore wawe iki n'ibiki nyine, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubwo nawe urabyumva, uzakurikira uko niko kuri. Bimubwira nabi, mureke. Jazi. Chéri, ntabwo naguciye Jazi. inyuma, ntabwo naguciye inyuma pe. Jazi, mwaryamanye? Ntabwo Mwaryamanye? twaryamanye. Kwambaye ubusa? Hmm? Ko wambaye ubusa akavuye muri dushe? Man, bro, mbwira ukuntu ushobora kuza mu cyumba cyanjye ukaza kuryamana na Jazira. Ndikubwira ngo ntega amatwi wumve, ntega amatwi wumve. Mbwira ukuntu ushobora kuza mu cyumba Ntega amatwi cyanjye wumve. ukaryamana n'umugore wanjye, bro. Wamwibajije se ngo yasahaye? Ahubwo ndamubaza iki? Ndamubaza iki? Hari ikintu nabona aha ngaha? Mubaza Hari icyo ibyabaye, nabona? mubaza ibyabaye. Kandi ndi kubibona. Wakoraga iki? Ndi kubibona. Mbese uri Bobo, kubona nta ibiki? kintu cyabaye. Ibiki uri kubona? Ngeze ndakwiyamye, sibyo? Man, ntabwo ushobora ko inshuti yanjye nizeraga amagara, bro, nganiriza ibintu byanjye byose, baza kunca inyuma. Mpise mbona ko ndakwiye ko ndi bujye mu ntara, niyo mpamvu byose byahise biba, sibyo? Babaho. Nongeye kunkoraho, bro, nongeye kunkoraho. Mana we, Mana we, Mana we, Mana we, Mana! Basi dukora iki ngo birangire? Dukora iki namwe? Icyo dukora? Banza unyemerere ko waryamanye na Jazira. Ntabwo twaryamanye. Ziba! So mbabarire, ndakwinginze, nyemera ngo uryamanye na Jazira. Mbabarire, ubinyemerere. Wapi, ntabwo twaryamanye. Waje gukurikira mu cyumba cyanjye sasa. Okay, ntabwo mwaryamanye, waje gukora iki mu cyumba cyanjye? Nari mvuye ahantu kure ku rugendo. Kuki utampamagaye ukaza hano utampamagaye? Wowe kuva ryari uza hano utampamagaye? Ni uko muzi kwirirwa mu rugo sometime. Ariko utampamagaye, nta telefone yanjye ufite. Waje gukora iki mu cyumba cyanjye n'ahari ukaba uvuye muri dushe, Jazira aryamye yambaye ubusa? Sha, ntabwo ikintu nagusobanurira. Nisi kuba ndyamye ni Wamba Jazira, ntabwo nshaka kuvuga. Mana we, sinshaka ko unda Jazira, sinshaka ko undanga. Nakubajije ngo kuva kabiri kangahe uzana iwanjye utampamagaye? Nakubwiye ngo hari iminsi imaze kuruhuka. Iyo minsi rero ntabwo ngomba kuguhamagara mu Ese ubundi chéri, ikibazo ni uko yambaye ubusa? Urumva nta kibazo kirimo? Ariko nyine nta kintu cyabaye. Urumva nta kibazo kirimo? Nta kintu cyabaye. Gute ushobora kunyemeza ko nta kintu cyabaye kandi mbona ko cyabaye? Gute ushobora kumva ukuntu wambaye ubusa, undi akaba avuye muri dushe yisanzuye, urugo rugize nk'urwe, ninjira ari kuririmba avugiriza? Mbe ikigaragara cyo ntabwo ari ubwa mbere ibintu bibaye. Bivuze ngo usanga uza hano iyo nahari, sibyo? Nakubwiye ngo ntabwo mfite ikintu nabivuga. Ibintu byose uri kunshinja ntabwo ari byo. Reka mbigenze gute? Mana. Chéri, basi ngwino nkubwire. Tukangurira ibi bintu byose, ibisho amasezerano yose wampaye, ibyo twavuganye byose, ko dushobora kuba tukaryamana n'inshuti yanjye, dushobora kuryamana n'inshuti yanjye Jazira. Bro, ko dushobora gukora ibintu nk'ibi ngibi, man? Mwana uravanwa hano. Ndakura we, ndakura, ndakura. Bobo, Bobo, Ndakura we, ndakura. Bobo, basi wirwana, ndakwinginze. Babarira, ndakura. Bobo, Babarira. basi reka Ndakura. tubiganire. Bro, sibyo, reka izina tubiganire. ry'Imana, Basi hagati yanjye nawe umwe muri twarapfa. Nyine reka. Bobo, waritse. Bobo, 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 warika. Bobo, Bobo. Ndetse wanditse, ndetse wanditse. Bobo, wirwana mani, ese waritse? Ndekura. Nyine wirwana. Bobo, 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 warika kurwana. Bobo. Ndetse ndeka, ndeka, mbabarira, ndekure. Basi wirwana. Ndekura. Tureba, tureba. Sabo. Tureba. Sabo. Tureba. Man. Baza kuza kubibona. Bro, Bobo, wambabariye ukareka Mbona ma. kurwana mani. Nta kintu mbona, man. Waritse, Ni ibintu ukoze, bro. warika. Urabona ibintu ukoze? Ibiki nakoze? Ni ukuri kwinshi. Ibiki nakoze? Mbabarira, Bimbwire. ndekure. Ibintu nakoze. Mbabarira, ndekure. Ibintu nakoze. Ndakwinginze, Mbabarira, ndekure. wirwana nyine, wirwana. Ndekura. Sobo, wagiye wowe. Ngo ndekura. Basi mbabarira. Ndekura nyine nicare. Nagucumuye iki? Buri umwe w'ikintu nagucumuye gituma ushobora kumfata ukaryamana n'inshuti yanjye, Imana. Basi wirwana. Sabo, mbabarira usohoke ugende, sinshaka gukomeza kubona amaso yanjye. Mbabarira, kandi ubucuti bwanjye nawe twari dufitanye, Imana, burangiriye hano. Ishyira ubwose mbandi, mbabarira. Sohoka mujyane, ndabisubiramo, mbabarira usohoke ujyane nawe, ndakura. Okay, basi nagenda igihe dusigaye tuganira. Ndavugana iki nawe? Ndavugana iki nawe? Ndakura. Bobo, basi ubiretse mbanza mubwire. Jazzy, wambabariye ko ntushaka gukora ikintu kibi muri iyi nzu? Wambabariye koko? Reka tuganire basi. Sobo. Ndagenda, nta kibazo, sibyo? Mbabarira wambare imyenda yawe unsohokere mu nzu ugende. Nyine reka tubanze Kandi usohokane tuganire, n'umugore wawe. sibyo? Sibyo? Ntabwo ndi umugore we. Iyo abantu baryamanye baba babaye umugore n'umugabo, Oya, sibyo? ntabwo Ikindi ngenda kandi umugore ubwo we. niwe washimye, njye ntabwo wanshimye, sibyo? Ubwo niwe Ese washimye. kuki uri gutekereza ibintu ukumva ko byabaye? It's okay, mbabarira mu byubahiro byawe ubyuke na chéri wawe Inde chéri wundi? Jazzy, wambabariye ko ndi gushaka Nyine kugenda. Inde chéri wundi? Ese urabona uriya namwemera? Bro, wambara ugataha. Baby, basi ko tubiganire. Wambara ukamvira mu nzu, bro. Sure, Bobo. Ushobora kureba kamere yanjye. Sure. Bro, icyo nshoboye urakizi, mbabara n'ubone kamere yanjye. Waretse kumfata koko? Yukira ku buriri. Jazzy, wambara ugasohokana n'uyu muhungu washimye. Basi ko tuganire. Ni iki kintu ushobora kuganira nanjye? Nimba udashaka kumva. Nyine ni iki kintu mva uganiza ngewe? Ibi byose tutaganiriye, urumva aribwo tujye kuganira ubu ngubu? Reka tuganire basi, njye nta kibazo, ndagenda, sibyo? Kandi ugumane n'inshuti yawe. Wenda amakosa ni ayawe. Okay, ibyiza rero musohokane mujyane, sibyo? None mure kugenda. Nyine njye ntabwo Wambabara kuburyo nabatandukanyije, ntabwo nabatandukanye ngo bikunde. Wambabariye. Nise Bobo, kamubaza, mbere yuko tumenyana se wari uziranye n'uriya? Ibyo nyito ndabibonye, ariko iyi niyo nyito yo tuziranye nyine, sibyo? Umuntu wese arabwiraga amabanga yanjye, nta kintu na kimwe atazi. Ibyo nyito n'ibi ngibi byo kuza kuko Ariko uri gutekereza ibintu bitabaye. Basi mujyana mu nzu yawe mwana, ukwiye kuza kubikora mu nzu yanjye koko. Ubwo nta kintu cyabaye. Nta kintu cyabaye. Yabwiye inshuro zingahe? Akumva umwana udashobora kubona ko nta kintu kiri hagati Ni yanyu. ukuri ko Imana, nta kintu cyabaye. Okay, nta kintu cyabaye, ari gukora iki muri iyi nzu, muri douche? Njye yansabye uryamye. ko yaza koga, nese kuba ndyamye ni bibi? Ntabwo ashobora koga uri muri salon paka yoge. Akundi gutuza utampamagaye, Imana, ko ikibazo mba mfite uzanga utampamagaye, Imana. Sinabigusobanuriye. Bobo, kuba nagiye koga ni bibi? Urana byiza, tekereza unsanze mu cyumba ndyamye hano harimo umukobwa, byagenda gute? Mm. Wakeka iki? Kuva aho. Ese Bobo, shyira mu nyurabwenge. Yego pe, waturutse hariya ubona ko nambaye ubusa, ariko mu by'ukuri ntabwo nambaye ubusa. Nta kintu cyabaye hagati yanjye nawe. Ngareba. Ngareba. Reba. Musa yaratambaye. Bobo, reba. Kuraho iyo swime. Genda inshuti yawe nkora akagambane. Kuraho iyo swime chéri, kikora kirindwanya. Chéri, ntabwo naguca inyuma. Bobo. Ni prank man. Bobo, I'm your friend, bro. Ntabwo yabikora. I'm your Ariko friend. nyine waturutse hariya ndakureka nyine kugira ibanza urakaye. Bobo, I'm your friend, man. Nta kintu cyawe. Ubwo warunyishe nta mpande ndaguca mpande. Ahubwo arakwica. Warunyishe. Uretse ukuntu ndi ubugoryi koko. Chéri, mbabarira, sibyo? Sibyo? Ariko nyine ndabibonye ko uri ingano umuntu yaguciye inyuma yakwica. Yakurwanirira. N'inkoni. Sikamvuna imihogo. Doreba hariya. Sikamvuna imihogo yarangije. Reba hariya. Stevo. Ubona ukanzana muri ibi bintu byayo. Stevo ni Stevo we. Twende, ciao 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 ciao. Reka rero muri salo. Ni muri salo. Njyewe nkuriye prank ko tubanza gusuhuza abantu. Guys, ntabwo naca inyuma Bobo pe, ndamukunda. Yari prank, arashaka kureba ukuntu ari bwitware aramutse asanganye n'undi muhungu. Mutekereza ibindi bintu. Nanjye ndi inshuti ye. Ni inshuti ye, ntabwo yamuca inyuma pe. Bobo is my friend. Imikino iyo ukomeretse iyo ukomeretse. Ntabwo wamukomeretsa. Jazi uzatuma Bobo yica abantu. Ngombwa ndere nk'ino bana batumye ngiye Oya. gukora. Ngeze baramukubita se nanjye nari mbizi. Mbese ko atigeze kurwanya Bobo. Ubwo umuntu ufatiye mu busambo se yarwana kandi amufashe? Hari abahita barushanya umujinya mani wirakara. Bobo uramubabaje. Bobo chéri, botin chéri, chéri wirakara. Yitwa Bobo mkubwa. Bobo mkubwa baba. Ushobora kwerekana abantu kamere yanjye mbigira, sibyo? Ushobora kuba wabona. Oya, ariko banabimenye ko iyo wakunze umuntu uba wamukunze, uramurwanirira, nta kintu utakora kubwira imuzana nawe naguciye Abantu inyuma. bambaye ibintu bizongera kubaho, bro, bro, babarira kabisa kuko. Ariko wumvaga umutima wawe wenda kumeneka, ese nta nubwo yabonaga ko ndi hafi guseka? Urabona ko gute ngeze nkora mu maso. Yego, wari wanyanze, wari wanyanze. Ubu ugomba kujya mu ntara nkuko wabipangaga. Byagenda ese ubundi kuki warugarutse? Singibagiye cya gitabo se. Nibaze noneho ari nk'undi muntu. Ntabwo kumurandakaje. Wamwica. Izina ryawe. None Ibibazo yabize byunzwe. Inshuti yawe nikoreye Ikintu cya mbere cyari kimbabaje, Imana, uziko igikuta man. Uzi ibintu byose byanjye ni ukuri ku maso mbunda ndabimubwira n'imbere y'Imana, nta kintu na kimwe atazi. Akunde shema umuntu ni umutima mubi, bro. Imana ni umutima mubi byataye. Ihangane, ihangane, wirakara rero, seka, smile, smile, seka se, ntabwo turi inshuti? Seka, seka, ntabwo warakara, ngareba hano. Zira yica ikiru wowe, umugabo wawe uramurakaje. Ndakugurira, ndamugurira iki uyu munsi? Ndakugurira iki chéri? Uno ndayakuzanira. Uranywa iki? Oya kezi, ikindi kintu kitari amazi. Ndashaka kunywa amazi, umutima wanjye uri gutera amani. Sabu ukora hano ngaha tumwemeje. Wanda umutima wanjye urenda kumvamo urushaho kandi. Yica umuntu umutima. Ndashaka kureba uburyo wakwitwara uramutse usanganye n'undi muntu. Mwese uburana naguca inyuma nambaye. Noneho byanagaragaraga, ariko ntiyabibona. None se reba hano ngaho, ntabwo wabonaga ko yari nambaye? Yabibonaga se? Byambara urangije gukora. Yeee! Ntabwo nabikora amazi. Reka basi unywe amazi. Ndayakoze. Umutima wanjye uri gutera byataye. Umutima wanjye uri kuduha. Umutima wanjye tuza, witera, tera gake. Umugabo amazi kabisa. Akira. Ahubwo dutahe. Reba Steve, ibintu byose aba yanabyicaranye. Araguha kukwitaho. Arayikubita. Ariko Sabura. Unasuzuma umusanga mu rugo rwe koko uza gukora ayo Mani, mazi. reba iriya bora yatangiye. Abantu- Mani nsanzwe no kuvugiriza mani muri douche sha. Ari no kuririmba arayizihiwe, no kuririmba iz'ibihozo. Ngo ya ngo mani, ariko mani Mani biriya bishaka biboro kukoza. biriya biboro cyo kwashyura ishyano, ibaze ko yari Mani yavuze gusa nk'umuntu uri mu rugo rwe mwana. Siko wagira ngo iwawe Uzi mwana. ibintu yari ari kumbwira ngo none se ngo byagenze neza? Guys, ntabyo kugenda neza. Ntabyo kugenda neza. Bari banyishe. Bobo gute ntabwo yakize kuri prank ataricara ngo ayirebe. Oya, hano. Urasaba Noneho urabanza umenye Oya, urangire ko n'abantu ariko byatangiye. bazayikurikira bazabanza kugira ngo ni ibyanyabyo. Urabanza nyine ko byatangiye, mbanze ko nta kintu cyabaye koko. Na mani ntacyo. None se ubu byabaye noneho na Stevan? Mwabikoze wenda mbere Steve ataraza. Yeah. Wowe uzi ko babipanze. Oya, Stevo. Uzi ko babipanze se? Aje mbasanga. Okay. Eh. Oya, baza Shakira nawe nguriye. Ubwo se ntabwo yaje abasangana? Baje Oya. badusanga biteguye Twahagera. batubwira ngo ushyiraho kamera sinzi. Zana hano. Ntukabeshye. Wallahi nzakwica. Wambabariye. Ntabwo ndakubabarira. Ntabwo arakubabarira. Yego. Amande ubu niko wavuga. Ase we. Ntabwo ndishimye. Uzi kugira ngo urebe muri ubu buraza kugora. Ni ukuri kw'Imana. Guys, mwansabire imbabazi. Shaki, wansabire imbabazi. Yakosola. Umuhitane. Umubyeyi cyane. Ibaze ukuntu watambutse ngo iki? Bakubita bakoze amakosa. Yego uratanga kubitira kugura umukandara. Muvugire icyarimwe. Ase man. Aba Bobo yitonze. Ntabwo Ikamukubita imikandara itatu. Bobo itatu yonyine birangire basi. Iyi mikandara itatu. Ntuke ukoremo icyo biri bugushire. Njyewe nubika indumubike. Ndahagarara nareba. Kubita ku kibuno. Serious? Uvanyemo ariko imwe ya pirate iyi ngiyi. Ntacyo nawe ni Zana wikenda. nareba nkwereka uburyo ubu. Ntabwo nkwereka. Zana oya, zana Oya, nkwereke. wowe wikinda Yego, nkubita. zana nkwereka uburyo ubu nkubitamo. Wowe wikinda, wikinda. Njyewe nubika inda. Nubika inda. Nubika inda. Rero ndakubita ugaramye. Ntacyo kubita. Oya, ikibuno ni icya leta. Ndakubita ikibuno. Cya leta se. Telefone rero nta kintu namenye muri muri telefone bari bari. Yanjye niyo wamennye urangurira telefone. Ari bi. Yego. Mana ariko wazaye barambabaje Steve. Barakubabaje. Ushobora kubona barambabaje. Ihangane. Wowe None urifata. ngo reba nk'ubu iyo mukubita mukomeretsa. Ntabwo wari mwese wigeze ubona ko urwanya wakomeretsa umuntu utigeze kurwanya. Ntuzi umujinya aricyo udakoresha. Ntabwo N'inshuro Jazira niwe munyamakosa. Oya, sha nimba ndi umunyamakosa nasabye imbabazi. Abafana bitubwiye ko inshuro niwe munyamakosa. Nanjye Amano ariko abafana nibayireba. Niba na Bobo yakoraga za prank zo muri salo mu cyumba. Noneho ibibazo sha mu cyumba man. Byibuze nawe bikorera mu cyumba muri salo. None uzi ukuntu ninjira Muri mvuga. salo wari kurwana gutya. Ntabwo wari kubana. None wallahi avuye no muri douche. None aje atose mbona nyine. Nta nubwo yoza nahise yoza yambaye ipantaro yimennye amazi. Wallahi urababaje ariko. nabyina. Guys, abantu muzareba bazayitangira sibyo ntimuzagire ngo ni ibya nyabyo. Wahaye ikizami Bobo uzagukura umutima ubanza ujye koma y'iminsi. Ariko man, suraza Jazira Oya, sijya oya, muri. oya, oya, sha, Nzabikwishyura ndakwinginze, baby oya, reka baby oya, oya, reka oya. nkubwire, Bobo. Ni kuko bana nzabikwishyura. Kandi n'ibyo bintu nzagukorera. Ibyo uzakorera njyewe. Ubwo ibintu uzakorera. Tuzaza twese turya mu mashuka. For sure, dore imbere y'Imana. Kari gukubitwa. Kandi noneho nanjye nzazana inshuti yawe magara imwe ntunsige. Cyangwa usange ndaryamye anyice ku bibero. Nutava mu mutima ukiruka ku musozi do. Si mbere kukubwira inshuro nyinshi ko nzabikwishyura. Ndeka ndeka ndeka. Ngo ndebe agatangiye kunkubita. Turi kuri kamera bayi. Sawa. Buriya arakwishyura sha Bobo. Atanyica so ntabwo ari baba bankoreye. Mukure Banza ugaruke, mukatinga ibyo bikamera bya. Banza ugaruke usabe imbabazi abafana bavuye ko utazongera dusoze video neza. Shanga njye mbasabye imbabazi Bobo ibyo bi prank ashaka kunkorera twasezeranye ko nta yindi prank dushaka. Ko uyikoze sawa. Eh, Ko uyikoze. None yiturutse. Ndashaka kureba uburyo Ubwo yakwitwara. ni imitsi y'umutwe ngo Ntabwo mumbabarire ni ukuri. Twakubabariye. Bobo akazi yaragiyemo arakajyamo ameze neza. Nusugura ngiye mu kazi Okay. wowe. Wari ugiye kujyana he? Ntabwo njya mu kazi. Ugiye kujya he? Yaba kigiye koko. Ngiye kuryama. Byuka ujya mu kazi. Ntaho njya. Byuka. Ntaho njya baby. Byuka. Ni ukuvuga ntaho njya. sunika wowe. Ushaka bigende bite? Ngiye kuryama. Nuryama Ibintu se. bimuvemo kwemera ko ari prank arabanza bikora. Biransaba ngo nsinzira ni nicura mbone kubaga. Ah, Ubona ko arewe. bitekerezaho neza. Arewe. Mwana wambaye inda nimba. Okay, sawa ryama. Oh, nana. Oh, takupa mkati. Mukati Deka na baby deka ariko chai. deka deka. Oh, nana. Umutima wagiye. Ryama se nyine. Ntabwo biransinziriza. Ushaka iki? Mpfumbate. Eh. None sinasinzira utampa. Sabu ngwino nkwereke. Ryari mupfumbate. Namukubita ingumi. Wallahi namukubita ingumi. Yakamembe. Yakamembe. Mbese sindi kumubemereza, yanze kuryama, ryama. Kumoto umusego. Yego. Zamfubutse umusego, mfite umugore, nta musego mfumbata. Ngaho mundebera ahantu ari kureba umugore mara imisego mfumbata, mukomeze mumurebe. Ngaho rero. Byuka, ngabyuka tujye gushaka icyo kurya bazi. Ahubwo tugiye kurya kandi nta Okay, nta mafaranga ibindi nsohora, nta Ndishyura. Ndicara ndye nawe. Ntugire ikibazo. Kandi ntabwo ndya iby'umuhano, turajya out. Ndabaherekeza. Oh, Ujya he? nanjye inyuma. Ujye. Sofu, nanjye inyuma. Ndaherekeza inshuti yawe. Nanjye We, inyuma. inshuti yawe ziri Nanjye inyuma. Yakurakariye. Guys, mumbare mwandike muri comment ko nzishyura Jazira. Oya, we. Itonde, Man, itonde. man, ntabyemera, Kandi man. nimubyandika ko nzamwishyura, n'imbere y'Imana nzamwishyura. Oya, Babyandike. sha, we, Ndazisoma ntabwo comment nabyemera. zanyu. Oya. Niba benshi mukambwira ngo bobo mbara uzishyure Jazira, nzakwishyura. Ntago mbisabwa. Nzakwishyura. Uzamwishyure. Sibyo, man? Museva, mukuraho izo kamera zanyu. Ngo basize iki basi? Basi mwakoze kubana natwe, Imana ibarinde. Ah, Steve yimanitse ameze nka drone. mwakoze kudukurikira. Wabaha umugisha. Imana ibahe umugisha. Dushimira na Soburu yapurakinze Bobo ararakara. Oh. Icyamamare. Icyamamare mu masura. Yakoze pe, yakoze. Imana imuhe umugisha. Bobo, nizere ko nawe wababariye Saburu, nanjye wambabariye. Ndamubara amashije kurya. Aya nibyo. Sawa, bye bafana beza, bye bye. Ciao, Bye bye. ciao.